Kamara we ni ikigwari. Iyi ni ikigwari ni igihone. Eswe. Kandi igihone kabisa. Kubera iki uvuze iyo kintu mwana? Bitse ngo ndiye. Oya kamara we igihone. Once again, reka ngusuhuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza. Onva, thank you so much for being with us. Thank you so much for being with us in MIE Empire. Nkwifuriza kugira ibihe byiza wobana natwe. Nizere ko naho uri ubunezerewe cyane se nawe utabimeze neza jya wishimira ko byibuze uriho ubundi usenga Imana ejo bizagenda neza. Hano hari abantu bahora bashondana ngiye ibyo bahungu bitsemaze kunyobera. Reka nakwibwire ko kandi ndi kumwe na Tom Transfers. Aho waba uri hose ushobora kubona deal nziza zo kugodesha cyangwa se kugura imodoka hamwe na Tom Transfers. Cyakoresha Tom Transfers akadomo AW ubundi ibintu ubigende neza. Umva nanakubwira ko na n'ubu ngubu dushobora kugurisha cyangwa se kugurisha imodoka yawe ibintu bigakunda cyane ukaba nta kibazo na kimwe wabigiramo. Ikindi kandi hamwe na Samsung 250 amatelefone meza turayagurisha tukanayagura. Ntabwo tuyagura turayagurisha gusa. CCTVs nizo ndi kukubwira muri iyi minsi ushobora kwasitara kamera mu rugo iwawe urumva noneho ukajya ucekinga umutekano wo mu rugo iwawe wibereye no mu kazi kuri smartphone yawe. Ibyo bintu iyo tugwaye kamera tugwa n'abakozi babikwesitarira ku buntu. 0788 3689 ubundi tukakwakira neza cyane. Hano mfite abahungu babiri mitutsu ku ruhande hano mitutsu mitsuri. Meze gute? Fresh. Shimana ikibazo. Gagira na Kiramani. Kira. Yo. Meze neza. Ambe umupira uri inzovu mwana. Yes. Elephant. Buri inzovu uranga ibigira amateka ya danje. Nicyo kintu. Uzimishita. Nicyo kintu kitibagirwa ko. Oyo yejo neza. Nuko uvuga ibintu twigeze kuganiraho mu kimwe gitaha ukabigarura. Niyo mpamvu ukunda inzovu. Mu cyegeranyo barabivuze. Kana kya mama na meze nk'inzovu nawe yibuka ibintu bya kera. Agira inzika ndagaca. Oya zani ibintu byakuraha kandi ntabwo turi muri filime. Ngiye mbona mbikubwira turi kuganira. Tuba turi kwiganirira. Tujya twira kure. Twigore kure twiganirire. Bigutwaye kikirama. Nta kibazo. Naba ari seri y'ukuntu. Aya ntaribi ndaza kwirekura uno munsi ntaribi. Ni fresh. Meze neza. Cyane. Tugahereho nabonye wateye hakira muziki uburyo ari amagambo disikirama nubwo umuntu mufata nk'umuntu w'umurakare agera n'amagambo meza nagerageza kuba romantike ariko ikibazo nge ari ibintu nabonye ngiye guhindura ngiye gukina filime zimeze kuriya gusa uziko karaga boro mwagapostinze no muri comment tijara niwe wagapostinze muri comment zose zari 90 80 zose zavuga ati kizamwica nabifashe person kizamwica ikiramani nawe agira urukundo. Kibazo yangisi nawe ari kubivugiramo wajya ukitabara ruguru yangisi yangisi genda gutya ukate gutya inyuma muri cerodo yego urumva rero kiramani ni ukuri ngiye nabonye ko ari akaboro ke rwumvugana nubwo ari ugukina nyine
ambi ayo ni mukana bakine bro namaranga mutime yari umwana ubuterevi muri filme sikano bavako ari nabona bavuza bavuze ngo umuntu kumutira umwako ibyo se babikoyere ne ko nabyo ngeze mu comment kandi zose mba ndi n'ubwo niyo umugo bashyizeho kanyura yibonye byose n'ose ubabikuye nyine inbox sasa bonyeze yigira umuntu uzi ibintu byose uyi nyine bashobora kuba bagiye izo inbox nazo wazibonye yego simbizi azikira bakuba umuntu wawe umukoresha mu kazi bivuze kumukanga uzi kumurebye nkagira ngari ahubwo ngende ku ruhande rwa kiramana ngende ku ruhande rwa kiramana wabibonye hehe bitse wabibonye hehe eje basu usigaye wana tari cyeza rata kupaza sagare cyiza yabaye inzobe wea okay nigikara my god kan miso nimeze muze kundakaza mu kigabo nese makuru yanyu we yago ngiye kuvuga meze neza uvuga nari meze neza twashimye imana eh nari mu bimuri gukina mu muri babiri harya yitwa yitnize muri kiramani nyine kiramani ikibazo sigabona nje ba yitwa mu message yabiyo na postinze Uva ngo bari kirama nyine z'indi filme z'ari ubwoko bwinshi nkuko nawe uzenda usore ndirimbo ya Niyo Bosco ariko akaba yitwa Rubugi akaba ari ndi yitwa Brian ibintu bye bitandukanye so natwe nuko babivuze uyo tsanzwe uri gukora n'inyuma yitwa Brian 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 tuzi se cyangwa nubi wenda ni Brian ni izina Brian indirimbo sawa ni uko rero natwe bibabimeze nasumise singo banganye anyiki shiraho kuba hurutse ajya animano za mwana we numva gari neza kuri kwisuwe Ndi mvuga yinebaye. Ndi zano bugurya kamuzana muri interview mwana n'icyo kibazo. Sikumubabaje mwana. Oya. Ujiba seriye mwana. Ujimujimujimenya ko wenda no munde cyangwa mu gifu cy'umuntu abafite ibintu byinshi. Abafite muzanye babye ubwo sinkuyimenye. N'umugwe wenda n'umugwe muzaguzega. N'umugwe wenda n'umugwe muzaguzega. Abo shiramo. Gufite nyabye. Zengo mungu ba imenye. Kwa nyabye bifatanye n'umwijima n'ibihaha. No no, ikinci ba ikibaba. Namo nkumise gukya sindabyara sinzime. Kandi we ndi arabyaye. Aga n'isurize ibintu byiza. Abitsurade cyaje kuryo munayise harya nimaruko nararya ndumva zirandiye mwa mwebwe munasitse ariko ngiye ndababaye uzi ko munagiye kuruka igiha kidashaza igicaye ayikema shozega mpote bana mutsu nubwo nsitse ariko mara basirimo cyangwa gakorana n'ingafite ikibabaje ni kiramana ndiko gafiringa I'm going to go to the house. Mama ho. Muna nubwo menyekane manager. Uzinunyica urashaka gukomeza n'itsutsu. Bitutsi za komeza gute? Iza yakomeza iti. Ko nafunguye na channel ubwo yabisinziriye. Tegira ba. No no. Ari ibintu kiramana akina. Zimbyo akina kuda kuba kubita. No rego ko nabona zinga kubize mwana ngabona. Ahubwo ndi kumva icyo kimwe cyabindi. Irekoraho. Cyabinyimbye nuko. Ese munda arabyimbirwa. Ubanza ari igice cyo mu gasinda baboye izindi nuko rwoma. Yesu. Nitsikira bajye kuza. Akurusha ko ari urubavuze. Si muri bana namurakarira n'ubwo. Ariko for sure arundakaje mwana. Eh. Ugoje. Wakubita ikintu kingana kuri? Eh. Aha. Wese yakwikira gakora wa mugane. Eh, ugora. Ugakora hanga ku rutugo. Wese turabana ku buryo ujya kumuna gutugana nyinaza ngakora. Ugusha uri kunda ati shako wabyaye.
Nungi yuri kunyi chila nuzai anji kujana zabi. Nisora tukitu unu jira kujababja yegutu. Yabja yora tukitu. Hoja, nusishiki. Aha, nune sekramani ni yabijayi mga. Urasi, ito, nune sekramani ni yabijayi. Urasi, nune yabijayi kuku. Hii, mungure yabijayi. Kama yabijayi. Sora yabijayi. Tanya kumuraka za kanyi kubishu. Katujiwa renge. Nishaka kukumizo nye nawe brag. Brag zangu tunja kukwe mbija brag. Aku zenye nye wanja kumu vitu. Kira mbu. Ugabanyu bugorji njini. Kukutiri kugani ranga wanu bakuru. Kukuite rurugu ye. Kukugani ranga wanya rguan. Hii. Afu gangwa yewe. Chai mitsu warago. Hali yufti vila vingai mitsu. Misi singa. Kumi na bingai. Oya bila renga. Bila mama izami no kitatu ni bindi. Eh? Kitatu bila bidinsh. Yung kitatu. Oh, so fiti binga. Yung nai na bibi. Ah, bukan yang nama dia. Hello, dua orang nak jaya. Hello, dua orang nak jaya. Makara yang rata kaya. Kalau go, ya. Jenda vile bjuksa kubera na principe zacu. Ari nabantu babaza ko se ari umugore w'umuntu. Ari byiza yego. Kano njambaza. Avuga nti abantu bakwiba imyenda gutya. Kuko njye nakubwiye ngo nakoreza ikiganiro kwa Irene none nago cyasotse izabandi bantu z'amafuta kandi zasotse. Nkakubwira ngo Irene ashobora kuba yabonye kiri butwike nkagira ku rwego rw'ejuru akagisiba. Oya, impamvu yonyine. Umva impamvu nagisibye, umva impamvu nagisibye. Kuko nari nzi kwangamba. Nyuma yo kugikwantwa twagize turakireba. Ndakireba. Ana mzungu kujia prodiing, ndebo kuna bamba yubus, shambona na ngali biza kupjere kabar, mji kuri ra? Ana mbizi kuyo? Ne? Mshangu kuma akomalo dika. Imu shaka muzalo kama ni kumwe na chuo zako dukole mbamba imienda. Fisu niyo kuyo mimi tajira mbavu ringa ya bagori, kusijua na mbizi kabar. Oyanjira ni zako mkuisha video, muri bora kuienza. Ngali biza kabis. Akuyo mmo pira ba nusu sungu numu kubu, kandi ba na muzi. Kile, uwe kina chigan, kila chigan. Kwa rumongo turavis. Ariko nyine imiterere ye ntabwo ibaze kugeza ari abantu bayibeshaho burashize nk'igihe kinganikira ushize nk'ukwezi ukwezi cyakiriho cyakuba byibura miliyoni nka 15 views cyane modeka ushira mu gaciro kuba rero mugize views zose ukavuga ati
ndakiretse oya ndakiretse kiriye nihanga ntundaka rero tayo nikindi cyabaye oya ndabyumvise ngo ubusengo kiramana gira gukya wenda kumushahara nyongeze nawe gira impuwe nkize zanyu uri he n'imuza n'imisha eh twakomeza wenda kuri icyo kigamwe twari turi twagiye mwa bitu butaru uzazere na kiramana biba byivanze kukara guhabye oya urumva urabe nk'ukuntu nko kuri radio ushyira nko muri radio runaka ukagiye kumva kumva umukanyi kumva biri ivanze agiye mu ndi radio ajya ruko ushaka kuvuga ikintu kibigireke oya iyo uri kwisetsa ndakuzi sireke simba ibyo kibazo imitsi yari kuvuga igiye kuvuga ikintu kisetsa ngo bitumwa ngo bikagira bi oya simba ibyo kibazo rero tudasebera mu kigali bikagenda biteze tubwire eh kamana we ni ikigwari eh ni ikigwari ni igihone ese ubi kandi igihone kabisa ije kubera ikivuze ikintu umwana mutso wandite oya kama uri igihone Isso. Gidoy cyane. Ubu twina bwo kuri kumva. Mitsu. Nago ndiye gukora ikiganiro. Gidoy cyane. Oya niba fungene niba mifunye no naza gukora ikiganiro wowe. Gidoy cyane nyine. Gidoy nkwere. Gidoy cyane. Irene. Yuhere n'undi mwebwe muri abakambanye mwaherekare. Muri kungambanira. Oya nshyama mwabigambanye. Mukomeze mu bigambane noneho turebe akamara noneho bizaba marira noneho ubuzima ni ibiki kuko kiri gushyira amazi se agira amazi ya ese ubwo ngubwo ko mu ngambane mukamwungize gutyo bize biraba marira gure cyane oya yene nyine gwino naza mfate akora ikiganiro wenyine noneho turebe ibintu icyo kiganiro noneho kizagenda kigire views nyinshi abantu bamukunda waza kunwa na bana noneho ifimi yanu shakubi nkura mu byo bifimi byawe noneho ne cyane kiram nako bitso cyangwa ino mwana ihangane ese we interview ira ire nawe ugira ibyago mu interview buri kuje hani wanyu ubujize ntago na chaplod ngiro tuganira unishi ngiki mushaka mu chaplod nge nimushaka mushe mushija uza kwishima chaplod nge ntakibazo Ese cyakina. Ese ngiyende. Nganaza hano none avuye ampoyi. Reka raje ndamuhamagara. Icyari hano. Ahora mututse ngo ni igihone. None na cyane utukumuno ngo ni igihone. None se kanwe bazi. Nica tuganire. Ubona ari kuvuga ibintu bijyanye. Icyo nyine tujya tuganire. Ubuse nge nakira mali nduvuga ibintu bijyanye. Nica tuganire. Ari ndakwishura. No, mwishyura nica tuganire naje nawe muhamagare sibyo cyangwa ikiganiro gikupe tukandi kindi cyanjye nawe gusa eh nica tuganire rero agikupe gikupe nicara usubu twe kwanjye none se ngo nago uri kumva I wapi uko niko kuri kumva Wapi nago kuri kumva pe yakumene mamagarira umuganga nago wabutaze nago wabutazanye n'abaganga mamagarira umuganga wose nta nundi muntu wamvura atari wose hashika rero wanyine se kari kongera Ubwonko burasobanye bwasobanye pe
kira waje mwatukaganira ngwino ngwino nyine dusobanurire wora kubita umuntu usugagenda ibyo bizo bibaho ubundi nakareka ngwino no kira mane amenyereye za filime mu kina bakubita oya nese hano tu muri filime nakareka ari filime mwana wora kubita umuntu muri kuganira murushe imyaka 6 sibyo ubwo ni kise warambyaye itonde yarambyaye ikirenze icyo iyi interview umwana wanjye bari buyirebe wese ko ari buri gukubita umuntu yagora none nawe tegaga kwishyura nige rewe challenge tega oya tega gutwa kwishyura oya none n'ibyo nose birakoraho ko yanutse mukoresha nawe none umutuke bihuriremo oya mukoresha niko bimeze eh mujya kuzana mwawe ugambanye kwane ni jambo ryo mwana none se kandi bisubiramo mwana kihone reka nkubwire ukuntu kiramana ahubwo kiramani ahubwo kiramana kankubwire kankubwire sha nubwo mwaba ari nibintu mwana panza ibintu abikoze tutige tunabi ahubwo kiramana kugira ngo wisurushirunga nakuri inavugisha ukuri se kumukubisurushye mwana nkarwumvira mu muhanda ngo pa akire uze ubundi gihona ni iki se ubundi gihona ni iki nge mundi ki gihona ngifata nk'ikintu cyiza aya cyane cyo nese n'icyo kiza gutowa uri tumuntu umugabo ngo ni igihone cyama uri igi ntabwo uri igihone ariko kamubwiza ukuri uri ikigome ikigome n'ukuri kw'Imana pe kivanze ni igihone n'ubundi gaho kandi kandi abagore mu oya bwo bihaniye mu bwo bihaniye babyagukubabaje mu bwo bihaniye make ubwo turaduhurijemo ubwo none ntago bikubabaje kutongiye ngo nkubitise eh ko tinya ngukubite ngo ntago bimubabaje Mitso, Irenere kamaze mbwire misutso. Sibyo? Mhm. Urabiza aho. Akona nanga buryo kubita umuntu. Nanga ngiye umuntu menyereye. Nanga kumenyereye kuza kumubutekera haje. Uzi ikintu byose nari nzi mbyibagiwe. None se muri filime iyo bakinye mutukana. Sinyamara mutukana kwa banyakso. Mhm. Mugatukana ni hafi nyandagaze none aho byo binanakabije. Igo sha. Ko mutarwana. Tuba turi muri filime. Kandi nibyo tuba tugiye gukina tuba tubize waniteguye ko icyo kintu naraza kugira. Nanumva ikintu kibabaje. Wana gifirinze. Nanumva ikintu kibabaje Irenere. Ngo mwana wanje ngo yabibona. Mhm. Mwana wa Kraman. Uje kuri Kraman Empire urebe inakora urebe nibitutsi batukana. Eh. Ubukompare ni gihone. Uzambira. Urakoze. Ubwo ni kimwe kimwe nawe. Nawe mwijiriye. Nari mfite na gahunda yo kwigura niba ari imodoka imeze ite nayibagiwe. Ibintu byose nabyibaje. Oya yi. Ubare wenda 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 kadusubire muri nuza. Tugire tugire. Kirama. Byarangiye ariko nyine. Nyine. Sha uyu ukora ibiganiro wenyine. Ngo uje basiriye mu kiganiro mwana. Ikintu cyaza. Nenze kwisa mena mama zuba gameze bit. Eh? Hayi hashyushye. Kwitse no bamaze mvaga bimeze bite? Hayi hashyushye ndi kugira ngo hakonje. Uri kugira ngo hakonje? Ukora aho wumve. Nungu haracyagize. Zanishushanyije si byo no gukora. Oya reka tumuca amande kirama turaguca amande. Amande munca. Kora kubita umuntu mu kiganiro. Hanyuma ngiye ubwo amande yo kunuka ngo ndi igihoni mwana ubwo yabona ko sinzi nikije jambo yabanze kunuka. Banje ikigicito zya mbere ngusubishamo. Nge nageze ndi oya. Umvira no. Yavuze ngo uri kigwari. Aravuga ngo uri igihoni. Okay. Na nje banavuze ngo ndani ibintu bya black kwa undi musagira amagambo menshi. Musubishamo numve mba biri serie. Abisubiramo. Kabiri mu rugo rw'ubugabo never. Ese ni mu rugo rwawe. Ese ni mu rugo rwawe. Ari mu rugo rwawe none kandi sinasho. Kirama, kirama, umva ngubwire. Kirama numvusha kuvuga ko mfatira mu rugo rwawe bivuge. Akajamu nagumvira n'umwaki numva mamugane. Eh. Ukabiri mu rugo rwawe. Eh, wabwa mfatira mu. Bigezi wawe gute kirama. Cyaga mufite kibazo cy'ikindi gimana imufitanye. Yihari. Ukaba cyo mu rugo nyine ukuntu. Ubuze mvugo mbivugamo. Ukaba uporofise nanje ko nayo nabuze imvugo mbivugamo kwa ko nabo buze imvugo bivugamo nanje ngo kubidurushise eh ese uno alteza kakwishira bigawanira mureke nundi afite azishurira nge mfite anze kibintu dukina abiba biri muri sikiri butikaroba wabyanditse mbi ati ko ribi kandi nabwo yarika gukubita okay sorry bas Sorry. Sai mbabazi akusubuso. Yo nemye ngiye nemye sembaza. Sai mbabazi. Ja. Oya na irene bibigira bibira. Sorry basi ngahibaze. Yabaze ko numuntu abaza imbabazi uwo umuntu aramo kubaza kiragishingo sorry basi. Nose mvuge ngute. Sorry basi. Iki bintu kwisabye umuntu imbabazi ugu umwongerera gahinda. Nicyo kibazo. Tubireke. Tubireke karize mwana.
bitsura babaye n'abajya basigira blog urababaye cyane ariko nababaye kabisa kandi ku bintu bidafututse ariko kya mana rwego sorry anje na daraje sorry wayirya ho ino shaka ibyo urya amaya amafaranga bigahurira wenda ngure nka Kira mu mukubise shino nokura rushye mukubise rurakabije oya mane ereka ryo tetera mane abantu bari kure ndo muri bere kubanire ne kubana nuko Yesu kubise umuntu imbere yanjye tonde nuko kugirwa gaciro urushye mukubise kurutuko anyise igiho ninge nuko twarebye se urushye rujyana nk'igitutsi yegora igitutsi ko narangaruka zigira uyu nguye akabaje kujya kwivuga nda kintu kandi ko hari ikintu mba ngumbira kwamva nikira kimwe da Nese ko mukubise urapfuye. Simpfuye kunda babaye. Umubiri wangi urababaye. Nanjye nababaye rero. Wababajwe n'iki se? Ndi umuntu umugabo uranyita John bro. Ubwo tutureke n'ibyo ngo tutarutananda akaza kurushaho kanashwana bikaba tukisimbuka icyo kibazo. Ah ya ntakarebyo. Ubwo twafunga ikiganiro tukamenya ngo turagifunze. Narazikira. Niba akantu muha aze kugurica. Ako se akantu muha karakuraho ko yababaye. Hari. Ko wanda ndagaruka muri mundu. Turebe n'ibindi. Tuvuga ati bimeze gutya. Mumere bya bibiri bya nyundi. Wembeshe. No no ibaze kujya made ideni kramane rya bibiri. Ya bibiri. Ura kramane ku restaurant. Epo ku restaurant mu biryo go. By the way ni harya ni ku rwanda ruhe. Go hepfo. Ni rwanda rwo hepfo amarangi arangirira. Go hepfo amarangi arangirira. Acuruza acuruza. Florence kwa ino mucuruzi. No se wayikora. I'm going to go to the house. Ay jumu aba gukumbuye. Aho ya tiro. Ay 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 akore rekangubwire.
Nimba rukwa gutyo nimba yarayishinye comments zaba zigeze mu 140 ngahe zose zizati ariko ibintu bya comment nawe rero umbwira araza kacya kwa rega rya abantu bubukeka ko comment ari abantu bagushije ari nambwira ngo abantu barayishinye kandi babamushinye baranamukunze akareka none ngugira ubyemere abakore bakeneye naga bagukunda mitsu oya itonde mitsu siye turi mu muhanda umva mitsu siye turi mu muhanda abafana benshi ababona nyine bari kumubwira iyi film siye bakubwira singiye ndo umusekere we bavuga oya kunyine deja ariga unza akunzi itonde ko borozo zose turazikenana kubyumva unza bakuzi
Michi. Vai, tipo, chama, eu já aí já amo. Ninguém embarre na cuca gofeira. Vou já saber se ele vai vir, tipo, fazer. Na gimbele, ele vai vir onde hoje? Ele morre na gimbele. Sim, jo. Ainda bjiwa, já não vou bjiar o sino, na bjiwa. Babarit. Aku mau bisun risu kami di bintang hari. Umur sini bintang. Aku kau favorit anjir di sini. Masih jaga kau sama mulai. Injil itu kau mas. Ida projek. Ii ngaji sebut semua kau buka. Ani ille ni. Bireke. Je ndi kumubaza iyo turi mu muhanda cyangwa twagiye gushutinyira nk'ahantu abafana benshi aba banafite nabaye cyangwa bari kumubye ati irahara nyine abamuzi bamuzi kuyi ewe ndena ni kuri urebye babatandukanye hari uwuza afite iri akorere ejo bundi twajyanye kwa Denja tugiye kugura imyenda twari turi kumwe tugeze dusangayo aba umudamu umwe n'undi mugabo sibyo akimba bara badamu babiri akimba Barabanje bavuga kuri kira. Ngiye bakimbona. Uzi ikintu cyambabaje? Nawe umbwira ko ibyo bintu wabikomeza kandi nari ndabikubwira. Nagiye kuma numva umudamu abwiye mugenzi. Gudere wa wundi ukina ari umutinganye. Subhana inallah. Sube. Byara kubabaje. Narijijishije. Nitoraguza ndabwira Denja zana karaga kwetu kancongo. Arakanzanira ari kumva. Ndijijije. Ingakina ari umutinganyi. Arase no umutinganyira. Kira yumva. Mitsu. Reka mbimworereze. Mubantu. Oye tonde, narabizi mubantu bagera content nyinshi mbaho. Mbamo. Rero nago iriya kukwireka tugakora indi. Narabizi ko ufite content 2200 mu rugura bizi. Sibyo? Iriya tuyi kwame. Yes. Nagizatumutabasa. Urumva ushaka gukina suri umuke. Njewe umutiganye mwanze. I'm the chaplain. Ushaka gukina none ziri kuri gukira undi muntu wakenye wowe. Uriye rero. Kandi wakenye wowe. Wakenye wowe kuri ku bundi muntu. Nago uzimpamvu. Mm. Siye ko wenda abantu nabyo barabigukundira it's okay. Iki buretse? Wenda sinzi niba navuga kuri ku ma content aba mu Rwanda iki. Mvuga kuri ushaka we be free. Vuga urumva ushaka utunuri iki? Kumutinganya umwanzi umutinganya uwo ndi wenyine urumva ngiye njya no kuza gukina wenda no style sibyo nabanje ni refra ku muntu runaka ndiba shariro nari muzi yarapfuye tuvuga ati abantu bagiye kwibagirwa shariro ibikintu biki kandi ni byiza ni abantu bari kwandika muri comment shariro wo mu Rwanda ibikintu biki abantu bagerageza kwibukura mu gako naramukundiraga cyane sibyo ewamo kindi kimwe ibintu byanye giso urumva nyakisosa gugize ikintu nuka oya oya nta kintu mvuze ariko nyine gye ni ikintu kinshimisha nuko mvuga ati kiramani agakina ibintu byahanda kina ibintu bye sibyo mvuga ati yewe sinzahuze wenda nabandi bantu kandi se urumva nko kujya ntibikubangamira ngo ugiye kwiteretera umukobwa yarabonye ra filime ukina ari umutinganyi yego umunyarwenya yego Yane kuri set yaramwe ngo singakundane n'umukobwa. Oya navuze ko na mukinyi wanje wemere gutereta mugenzi we bakinana. Kanyumvira ko navuze ko tugiye. Ese ugusukwa kusuka uburenganzira abantu we? Na nibyo nanuga nabinguramo na mukinyi uteretana. Ngaho inyumvira ubusige cyo n'iki n'iki. Ukunda mugenzi wawe ni icyaha. Never. Ngene umuntu ngene nikundane na Lisa ariko ngo umuntu twabivuga. Nako kandi ubishize hanze n'umuntu. Oya. Unagari kuna shaka kufu. Aja mabishiza hanzo kumaraza kumse madre. Akure luchira mani nawe. Ireni. Nawe nuka mbose ni gawi nyumu njajitu. Igo pende manje mbuga tini kuna nenu mkwabuga. Nangu yonda tugira nyeyo. Ireni. Tugira. Uzizishi mila kujamuri. Uzizishi mila kumbara ni mbira bideje bja kosmos. Oya tujye tuva honest tuvuge tuvugisha ukuri uzishimira kumba ndi muri rabi byarokobute abaye byarokobute abo bya size bitandukanye uzishimira kumba ndi kugisoma ati nikundana na Lise nge sinzakundana na Ishe sinzakundana cyangwa nikundana na Nyamba Mitsu
Yambona ndatere ivi muri kawe yatire. Eh, none hari ukuntu twirebana na kana ko muri jishakaraga ngo iye nke. Eh. Zivye ngibyo we. Ufite umugore. Eh. Waretse abana bakiberaho ni. Bakiberaho. Eh. Nimuzo hamagara nyamu maze ngo mushite mfitanye n'ubuye. Eh. Hayita kubwiza ukuri. Eh. Ako wambabaye nkundanira n'abana dukinana. Eh. Ko nanjye nazavuga ati unsuru ugasanga wenda nanjye mfite famiye. Eh. Avuga ati wenda nanjye kinamani ibiki n'ibiki. Eh. Kandi umuntu mukorana ngira ngo ni nawe wumva neza ibintu ukora. Mm-mm. Akaba yanagufasha bikagiye bikagiye bigatera ine. Ari cyo mita ups and downs sibyo. Ni kuvuga ngo abantu bakinana iyo bakundanye njyewe nzabihomberamo. Gute se? Gute. Ari nyine ups and downs zabyo zabaye ruvuga ngo baraye bashwanye. Mu gitondo iyo tugiye gukora akazi rero bikabona ko ndi buhuze mitsutsu na nyambo cyangwa mitsutsu na Aisha. Uko byumva? Ari ikintu kiza kuba maho ngaho nago bakinanye nibisanzuye uko byumva icyo giye rero byafecta filme yanjye that's why mba nabishaka sibyo ikindi nanone nimba huza baranataru wenda baratandukanye rero kugira uzabahuze bari bishimanye kandi bafitanye uka beef nanone biragurana ugasanga filme itaye karite ngende gutekereza none se wateje ku muntu ngo wikunda kandi ndi no gutekereza narindi nta kintu napfana nyamba rwose pe umva se Nimba irene. Ngakina afana nyama no gukwima. Cyatuma dushwana no kunyama. Ngambwire. Ikintu gihari ni ico ubita amategeko. Kina muhitishije arize cyangwa nyama. Umva rata mugire irene. Kandi bose baramwe. Nta kibazo rakora kapitene se kuri kuvuga babiri. Yegora. Umva impamvu ari babiri. Yereka. Wewe wamara maze gende gukundana n'umuntu mukino. Oya, woreka oya oya. Nyamba ndwara urugero. Arize ngiyewe no dukundana ubimenye kuri seti. Nubona tunasomanye nkukagira ngo Bitari muri script. Bitari muri script. Aho kunageza wenda tuteraje maka maka binyine. Eri kumva ngumbira ko mana iyi kiramana nandike uburenganzira bwangiye. Ibaze kiramana nako no muri gusomana. Nago byemewe. Nuzuru kunda karimpu. Eh. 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 Rwoze ikiram nangire kandi yo kunatera imbere mwana gutera imbere no gukundana mwana nangire kandi yo kunatera imbere ndebe ko nagira kuri level nawe wanze ko mitutsa baseri akagira umuryango oya iri ne nge nago navuye ngo arukundo abantu bashwana iga byigeze kubaho kera yize kuba ubwo simba mentioninze arano bigeze gukundana muri team kera tugitangira tutarana gafata sibyo noneho biza kuba ngoma ko bashwana none urange amakinisha nyanga mbona nago bari kuyumva namase hari iki kibazo nza kumenya ko abantu bakundana kuva icyo gihe ngwara seshire itegeko ry'uko nago tereta umukobwa mukinana hako kibazo ni uzahitamo amafaranga cyangwa urukundo ikibazo ni kimwe bete gatoyo bibangamira urukundo itonde nawe ukinira ubuntu ubwo uzahitamo amafaranga cyangwa urukundo nyine ko nta muntu amutegeka urukundo iyo rwashye ruraza oya urarutegeka Kirama mikutu Baba uzatuma ngo babiguhisha ubabikore ko babiguhisha wabaye uburenganzira uti mubane neza ikindi kandi ni gute wakirwanda n'umuntu kuri seti y'umunsi wa mbere none umunsi dukora pole motari urayibuka bagenda abantu bayireba uramo urayize ya motari motari kazi eh inda ari umumotari nawe uri umumotari ngende umugenzi cyarise yambye amagambo meza umutima wanjye urashwanyuze filimi tuyikora neza none najya mufata gutya kwa kona n'umugenzi akambwira ati shiri ukomeza umfate ajya mwumva none ku magambo kuri seti itaratangira yambwira amagambo arisa ndagukunda cyane Ariko mangukire ariko nene nawe nukanera ubwoba kabisa. Mba mvuga ati nani mandi kwibo. Ese ko nade tubira kintu kiganiro umwe bezigeze muri saro.
Inana, ese waje tugakora iby'abana. Oh dede do, fashana yindi nana, du mwana, du midade na midana. Ese waje tugakora iby'abana, ari seban, fashana yindi nana. Kwese kandi ndirimo ni kuri. Cyakira madera rukura jigira. Ezekira makucu fuira bakobwa bawo. Yo mfite gahunda yo gusohokana umukunzi wanje. Umunsi yaguhembye kiramo. Baza ngo hehe. Baba pa Kigali. Mu bijyogo. Baza ngo ni kampani ni yande. Nane zuka ngo gora dusangaye. Kampani yawe n'usangaye no twicara. Muri kwinywera agacapati ni iki? Urabizi njye nago njye mfe gufata kuri niki niki. Nyine urumva akabari. Ese wa mugani kamba ngo baze. Kugize kundi gora naye mu biryo go ani nyine mu marange. Umuntu sa n'uno wanyweye. Kandi nkamenya ko ari ntanzoga zibamo. Wanyweye hehe? Twatwanyweye hande. Yavuye mu rugo yazinyweye. Ngomba nanyweye hehe. Urajye ndukanwa uzara maze kuno. Oya ambara nakira. Oya nange kwikwandika aho. Nyamba uwe manager abivuze. Ngo muntu tare kuba misitsi. Oya ni mbere neza aho no kwabaye ni hayini. Ndi ngiye imisanyi ambara gutyo. Gutyo. Nyamba cyane ni nyibyo gobere. Ari nze ko tare kungira nyine. Iki. Wanwiri hagana. Ese kubanze kureba kiramanda. Yana mubwiye ko nakishijwe ngewe. Kandi nge narakishije. Ntabwo kinywa inzoga. Nge sinywa inzoga. Ah, wana ngo apfa kuzireka. Manager, vugisha ukuri. Kuva wambwira twagirana kiriya kibazo. Ahubwiye ngo iki?
byanyenze bite se byanyenze bite twaje muri interview none se kutanze pese byanyenze bite tubwire reka oya byo nibyo imitsutsi yarasaze mwana ni byanyenze bite wasi tukavuze nibitagomba kuvugirwa anga ese ubwo kutubwira ikibazo mwagiranye kigakemuka cyakemutse se cyarakemutse ari kibazo se watubwira cyarakemutse namubwiye ko nyenzoga yatewe n'inzoga mito twibwire byanyenze gute anyi mira ko mvuga ndabivuga kamwemerere basi sinambwiye ngo bivuge kavuga ehe wishimye urishima zano bivuga tubwire umvuse byagenze bitse ngaho nanyemerere ko mbivuga kandi yakwemereye murese nyine umvuse ngaho nanyemerere ko mbivuga urishima no bivuga ngaho uvuga ubuse nganambwire none yanyica washyirwa itorwi kuba gatatu ari ubujye bivuga nkamvuga ata mpaye burenganzira vuga muri bwa buryo ngaho nyumvira oya ngere oya ariko rero kamubwire byagenze gute se waramweye usibakaze nyine waramweye nyine tuzavuga mu kindi kiganiro waramweye gatuwe waramweye usibakaze takabyemera waragase ibyo ko wari wari finishe ntabwo ajya akererwa akazi ni umuntu wa mbere wayize amasaha nisi yabishinzemo gute wari byagenze bijyanye nyine nuko abari kumbuza ngo abakobwa kuri set kandi nawe Nangikize. Igise. Wambaye abise. Nawe kuba warabakigira. Ese mama. Abayaga ko mu muriri biryo. Oya. Oya. Mu boss nige dokora nange meze gutyo rega. Akadava ngo kandi mpaka kunira mu kazi. Kura uruwa mu boss wawe rero. Uko yarameze. Agariko kira mane yarameze. Abakire ni bamwe natakiratabitsu ewe nawe mpamvu akwa ababangira kumbe nawe ako ngiye birarangiye ngiye yarise mushyize amabo kabisa kuko twese turakora yego muzanamo ni muni karaga paka kandi yewe tuzaje tujyana gukora no kwa kirama ke mu suwa tutwirukana ariya kirama ubu ngumwe ufite filme zinga uri murakora ufite filme nge yeni ari cyaha yego yanjye na Asia na Alfonsina na bashitani akaba kiramani kiramani yo irimo parts nyinshi harimo izo niyenza ku bantu zo kwiyenza na mukanya yasohotse ukumva ari swingi z'umurara ari no kujya mu gisirikare aho mitsu nyine abaza mu gisirikare ari umujangwere nyine kwakira umusazi mu gisirikare kwanze ukabuka buzi ko ari umuntu uje mu gisirikare kandi ari umusazi nyine byaramuvanze yego urukumva anye mfite proje izo ni parts eshatu zica kuri Kirama Empire ari niyo kuri Kim rero haca filime tudurimo twese bayisha banyambo sibyo ko ni wanye tuwahuriye nyine abakinnyi banye bose baho mane batwa turi kumwe no muri the message nizo muri the message ya nangu mfite projet nyanye mfite projet aba yanze kuyivugaho imeze te kandi uhari no se nyo mugi no kandi uhari ego yimenya kuri manager wisuvugiramo hagati ngo nanye mfite projet no sibona ko nyanye yimenya kuri manager ngabivugiye rero nka manager okay sawa uri kubyumva akaba rero hari na projet ya mitsutsu deja nawe yafunguye channel yiwe itwa mitsutsu comedy ngirango ariho na video za mbere na binashubutse ko yarashutinze video zirahari ejo yanasohora video byumva nazuvugana na cameraman ayiditinge kumva nawe nyirumva abantu bamukunda bamenye ko mitsutsu noneho iwe none umva nakarusha nimba wabandi urize kuko ari wawe se kuko ari wabandi yego nimba iwanje baba yabasekeje bajya baba bandikanga imbavu zabo uri kubyumva no yibaziwe kuntu bibyifasha zuko naho rero bajya gukora subscribe hanyuma ejo ukaba kwita umuzigo cyangwa umusibejo yego ari nibindi nibagiwe kwabyivugiye so wowe namuntu ufite nanye nyine mbangiraga urumve ko manager gaba ari manager abashinzwe ibintu byose Nako gutekereza se birimo? Eh? Nako gutekereza. Ese bu ntago yakubwira ati irene wenda akavuga ati anshya mu minyunite. Inde? Wowe. Nase sebyo. Okay, irene naze kugushira muri community. Eh, mu minyunite. Ko nanuze yanshyize mu minyunite. Se minyunite ni bise. Handi bashyira mu community. Eh, go nyine. Okay, sawa. Awura. Irene yabyumvishuze kumushira muri community. Eh! Yesu wagipininga no asisi muhita mukibona. Muri comments. Yo byiza. Wowe umende kya channel yawe. Ipini ngaro kukiganira. Ntabwo abantu batabagenda bakore subscribe. Bakore subscribe. Nabonye manager mu gito nambwiye ngo guhera. Kuri 20 zingahe harya.
Ok, não consegue fazer isso, não consegue.